bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga barimo barasaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB gukurikirana abantu bifashisha imbuga nkoranyambaga bagasebanya cyangwa bagatuka abantu. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rero ruvuga ko kuva mu mwaka wa 2019 kugeza ubu rumaze kwakira no gukurikirana ibirego 136 birimo ibigera ku 113 abareze bakaba ngo barahozwaga ku nkeke hakoreshejwe mudasobwa. Reka ibindi tubaze mugenzi wacu Tito Dusabiremo. Sanga Sylvie, umwe mu banyarwandakazi bazwiho gukoresha kenshi imbuga nkoranyambaga cyane cyane X yahoze ari Twitter, arutse kwibasirwa, aratukwa ndetse anabwirwa amagambo amukomeretsa na bamwe mu bamukurikira kuri urwo rubuga. Nkigiye uvuze ikintu abantu batakyumva kugira babaze, ugasanga baragututse, bakwisa amazina, baguhuje wowe nk'umuntu aho kugira ngo ibitekerezo byawe babyumve neza, bakabihuzana, bakabishakisha indi nyito, kandi mu by'ukuri icyo bashakaga kuvuga ari igitekerezo, ku buryo umuntu nakinenga yakaba yakinenga nk'igitekerezo ariko ntakinenge nkaho aza kunenga umuntu. Sylvie avuga ko hakwiye kongera ubukangurambaga mu kwigisha uko umuntu akwiye kwitwara mu gukoresha imbuga nkoranyambaga atibasiye abandi, ariko bikanagendana no guhana abinangira. Ni ingingo ahuriyeho n'abatari bake bakurikirana ibibera kuri izo mbuga. Habaho kuhereza abaturage ubumenyi cyane kugira ngo bamenye ingaruka z'ikoranabuhanga nk'ukuntu bagomba kumenya n'akamaro kayo, ariko n'amategeko make yahari agakurikizwa. Abakora icyo cyaha mu nzego zitandukanye badahanwe ntabwo nanone bigaragaza ko icyo kintu ari icyaha, kubera ko abantu baravugana runaka yasharinze amashusho y'urukozasoni kuki ngewe ntayasharinga cyangwa kuki uriya bamufashe nge ntibamfata. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB ruvuga ko mu myaka 5 ishize rumaze kwakira no gukurikirana ibirego 136 birimo abagera ku 113 barezwe icyaha cyo kubuza abantu amahwemo hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwazo. Dr Murangira Thierry, umuvugizi wa RIB, asobanura ko uru rwego rutemerewe kwibwiriza gukurikirana icyo cyaha kiretse igihe wagikorewe yaba atanze ikirego. Iki cyaha urwego rw'ubugenzacyaha rugikurikirana iyo uwabikorewe ari utanze ikirego. Hano itegeko ryavuze ko RIB itemerewe kuba yakurikirana iki cyaha ibyibwirije. Mu myaka 5 rero, mu mibare tugiye mu mibare, mu myaka 5 iki cyaha hakurikiranwa amakese 113, hari harimo abakekwa 136. RIB iburira abakoresha imbuga nkoranyambaga kwirinda kwibasira abandi bitwaje uburenganzira mu gutanga ibitekerezo kuko kuzikoresha nabi bigize icyaha. Dr Murangira Thierry ni ukomeza. Imbuga nkoranyambaga zaje kugira ngo zaje ari nk'uburyo bumwe bwo kugira ngo abantu bisanzure mu bitekerezo, aho mu buryo bwo kwagura uburyo bwo kugira ngo abantu bisanzwe mu bitekerezo, ariko bagomba kumenya ko imbuga nkoranyambaga ari inkota ya mujya abiri. Iyo ukoresheje nabi ishobora kugukeba, ukuvuga ngo ukoresheje bwa bwisanzure nabi za mbuga nkoranyambaga nabi ugwa mu mutego wo guhanwa n'amategeko, wayikoresha neza nabwo ukisanzura. Muri make imbuga nkoranyambaga abantu ntibazitiranye ko ariho hantu bagomba gukorera ibintu by'amafuti yose cyangwa se gukorera ibyaha. Imbuga nkoranyambaga ntabwo zigomba kuba igikoresho cyo gukora ibyaha, kuko kubikora gutyo urahana. Icyaha cyo kubuza abantu amahwemo hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwazo kibarirwa mu byaha mbonezamubano. Ujyamijwe ahanishwa igifungo kiri hagati y'amezi 6 n'imyaka 2, hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda ari hagati ya $1 na $2 miliyoni.